iyi video turigira hamwe uburyo bwo kubagara ibigori ndetse no kongera ifumbire. Reka tubanze turebere hamwe akamaro ko kubagara. Icya mbere, kubagara biha igihingwa ubwisanzure mu mikurire yacyo. Icya kabiri, tugomba kurandura ibyatsi byona kuko bitwara intunga gihingwa bikaba byatuma igihingwa kidakura neza. Ikindi kandi ibyo byatsi bishobora kuba indiri y'ibyonyi ndetse n'indwara bikagabanya umusaruro. Kubagara kandi byongerera igihingwa urumuri, umwuka, intunga gihingwa ndetse n'ubushobozi bwo gukurura amazi. Reka turebere hamwe uburyo bwiza bwo kubagaza ifumbire ibigori byacu. Kubagara bikorwa nyuma y'ibyumweru bitandatu cyangwa iminsi 45 ikigori gitewe. Icyo gihe ikigori kiba gifite amababi atandatu kugera ku mababi 8. Iyo ubagara, wegereza isuka ikigori kugira ngo utangize imizi yacyo. Ibyatsi byegereye ikigori ubikuzaho intoki kugira ngo utangize imizi. Ifumbire dukoresha tubagara ibigori byacu ni ifumbire ya iri cyangwa n'izindi zikungahaye kuri azote nka amidase. Kandi nanone dukoresha amagarama 500 kuri A1, ni ukuvuga umurima w'10 ku 10. Akamaro ko kubagaza ifumbire ni uko igihingwa gikura neza, kigakura vuba kandi gifite uruti rukomeye. Byongerera ikigori intunga gihingwa, bikagifasha guhangana n'indwara kandi byongera umusaruro. Igihingwa gikenera azote nyinshi hagati yo kuzana 2/8 no kuzana amasunzu, bikagifasha gutanga umusaruro mwiza. Iyo tubagaza ifumbire, dupima 1/2 cy'agafuniko ka fanta ifumbire. Iyo dushyira ifumbire ku gihingwa, dupima 7 cm uva ku kigori kimwe ujya ku kindi. Twebwe rero turakoresha kano gati gapima 7 cm. Kagati nababwiraga ngaka. Upima uvuye ku kigori, aho kagarukiye niho ducukura umwobo. Umwobo ducukura ni 5 cm niho dushyiramo ifumbire. Ufata mu gafuniko ka fanta ugakoza mu ifumbire, iki nicyo cya kabiri, ugashyira mu mwobo. Cyangwa se ugakoresha intoki 3 ukagarukiriza mu rugingo rwa mbere naho ugashyira mu mwobo. Ugahita ushyiraho agataka. Turebere hamwe ibyo twarebye muri iyi video. Twarebye ku mumaro wo kubagara, aho twarebye ko tugomba kuvana ibyatsi by'ibyoni mu murima kuko bishobora gutwara intunga gihingwa ndetse bikaba byaba n'indiri y'ibyoni, bityo ibihingwa bikaba byagira indwara. Ikindi nanone twarebye ko kubagara bishobora gutuma igihingwa kibona urumuri, umwuka ndetse n'intunga gihingwa ndetse kikagira n'ubushobozi bwo gukurura amazi. Kandi nanone twigiye hamwe igihe cyo kubagara, aho twarebye ko tugomba kubagara nyuma y'ibyumweru 6 cyangwa iminsi 45, aho ikigori kiba gifite amababi 6 kugeza ku mababi 8. Iyo ubagara ntiwegereza isuka ikigori kugira ngo imizi itangirika. Twarebye nanone kandi uburyo dushobora kubagaza ifumbire ibihingwa byacu, aho twarebye ko kuri ari dushobora gukoresha amagarama 500 ifumbire ya ire cyangwa n'izindi zikungahaye kuri azote, urugero nka amidasi n'izindi. Twarebye nanone ko umumaro wo kubagaza ifumbire harimo kuba byatuma ikigori kigira ubudahangarwa mu kurwanya indwara ndetse n'umusaruro ukiyongera. Twarebye nanone uburyo dushobora gushyiraho iyo fumbire, aho twarebye ko dupima 7 cm uvuye ku kigori ujya ku kindi, tugacukura kobo ka 5 cm tugashyiramo ifumbire dupimishije agafuniko ka fanta tukageza mu 2/2 cyako.
nyuma warangiza ukagaruha gataka kuri ya fumbire warumaze gushyiraho.